kubaha ikaze nkuko maze kubimenyera ko buri munsi guhera ku isaha ya saa tanu tuba turi hano muri Show Busy Trend na mugenzi wanjye Jacobin waramutse ute yaramutse neza cyane ndabona umeze fresh ndashimye Imana amena aho umeze neza nanjye meze bien hello everyone nkore introduction ya kabiri turizera ko namwe mwese abadukurikira aho muherereye hose mumeze neza cyane amasaha bayongereye amasaha bayongereye ubundi saa tatu gahunda ni saa tatu rwose urumva ko biri kugenda bigenda buhoro buhoro ko ubutaha bazongeraho imwe tukagera nka saa tanu zongeyeho nk'abiri tugere saa tanu ubundi bete bongeraho indi imwe tugere saa sita ubundi ibintu biragenda ntitukomeze iyi disipurine nyine nk'abantu bagumije muri guma mu karere hari uturere dutatu nabonye bagumije muri guma mu karere ntibakomeza disipurine tukabona ukuntu biri kugenda bigabanuka cyane ko n'urukingo rurahari neza nubwo atari ijana ku ijana ariko amahirwe ahari ni uko twazongera tugasubira mu buzima busanzwe niko bimeze turizera rero ko abantu bose badukurikiye babyakiriye neza aho muherereye hose Etienne aho ngaho i Musanze ndizera ko nawe iyo nkuru yakugezeho kandi ibintu ari neza cyane muri Show Busy Trend z'uyu munsi tudatinze ni akantu gashyashya tugiye kongeramo tujye tubagezaho buri munsi mbere y'uko dutangira kubagezaho amakuru tujya tubagezaho akantu kitwa Quote of the Day yes Quote of the Day cyangwa se buriya mu kinyarwanda Quote mu kinyarwanda Quote sinzi reka ni nk'interuro wenda ishobora kugufasha ku munsi ijambo yes ijambo se buriya ni ijambo se riba rimwe se ijambo riba riri ariko ni inama y'umunsi reka tuba ariko tubivuga cyangwa se icyo umunsi wawe ku munsi umwe tuzajya tugenda tukubwira ibintu byagufasha kuba muri ubu buzima cyangwa se ibintu utari uzi utarishwa ko ari byo ukabitekereza ukavuga se buriya ni byo ariko byo mu buzima busanzwe ni amagambo ashobora kugufasha akaba yagufasha kubaka umunsi wawe inama zitandukanye n'ibindi niyo mpamvu uyu munsi Jacobin tutubwira Quote of the Day y'uyu munsi tugiye guheraho ubundi tujye dukomeza na Show Busy Trends ubundi umuhanga umuntu wanditse ibintu yitwa Aris Morris Eli yaravuze ati not every not every day is good but there is something good in every day ati ntago buri munsi ari mwiza ariko hari ikintu cyiza kiba kiri buri munsi yes ni ukuvuga ngo ushobora kubona umunsi ukabona umunsi ntabwo ari mwiza hari ukuntu cyangwa se amakuru ukavuga ati shaka uno munsi naraburije niriwe nabi tuyo makuru yawe ati shaka ni mabi naraburije umunsi ntabwo umeze neza umunsi wose ntabwo ntekereza ko amakuru yose aba mabi ariko buriya hari ikintu abantu baba birengagije nubwo uwo munsi uba utameze neza ariko ntabwo haburamo ikintu cyiza kimwe erega ikindi uwo munsi uba wabaye mubi kubera ko uriho yego ya icyo ni cyo cyiza kuko wabyutse ugahumeka ukaba uriho nyine uraba mubi ariko uriho kandi cya mbere ni ubuzima nyine kuba ufite ubwo buzima ni cyo cyiza cya mbere igihe ari cyo kuba uwo munsi uhari rero ntukiganyire cyangwa ntukitotombe uvuga ngo wawe umunsi ni mubi uyu munsi ni mubi hari akantu rwose jya ufata ibyo byiza byabaye mu munsi uba ari ibyo utekereza hari muri odeva muri tronkome ari mu directed ahantu nize yajyaga tubwira ngo wowe nuryama nijoro ujye utekereza ibintu byose wakoze urebe ibyiza wakoze ubanze uhere ku byiza era ku byiza wakoze inshingano wagombaga kuzuza ese wazujuje hanyuma ugere no ku bibi cyangwa se ibyo utabashije kuzuza nubona ko ari byo byinshi ahubwo uvuge ngo ejo mfite uwuhe mukoro wo kongera kubigira neza yego so baravuga rero ngo not every day is good but there is something good in every day niyo magambo y'uyu munsi reka dukomeze na Show Busy Trends sas siko bimeze Show Busy Trends tujya tuzihere kuri iyi nkuru n'ubundi niyo nkuru iri kuvugwa mu bitangazamakuru byose umunyarwanda wese aho ava akagera utuye mu Rwanda
iyi nkuru niyo iri kuvugwa kurusha izindi. Byose mvugana n'umuntu wo mu Bugesera nabwiye se ubwo uri kumva nyine bimeze bite ko babashyize muri kuva mu karere kandi ubona no mu Bugesera cyangwa se Nyamata abantu barimo bafite confidence. Niba Kigali bafunguye turabanye Kigali, niba Kigali iri muri kuva mu rugo turaba mu ntara, nyine utamenye ngo bimeze bite ariko ubu ngubu nyine noye yansubije agahinda ndababara ariko nyine ndanasekana. Bihangane bihangane abantu bo mu Bugesera na Nyanza na Nyanza kindi kintu cyatumye nibaza nka biriya ko Nyanza nyine banyihagaritse abantu bari buturuke Nyamagabe cyangwa se kuburyo baragera Kigali gute barajya basimbuka barajya basa baragera Kigali gute ni ukuvuga ngo ubwariya ahubwo ushobora no bashobora ko mu modoka aho nta kibazo mu modoka yo nta kibazo ubwira ahita ni ugukomeza transit ntabwo yahagarara kuko urumva ihagaze ahubwo niba ajya gufata amata ntabwo byemewe ubwo ntabwo byemewe kwa hagi nyine hari ukuntu ubwo bihangane so niyo nkuru iri kuvugwa ni imyanzuro yaraye itangajwe ku mugoroba n'inama y'abaminisitiri yateranye ni imyanzuro tumaze kumenyera ko buri gihe haba hari hashize ukwezi narabyibagiwe iyo ubushize yo bayihaye igihe kinini niyo mpamvu byo byaratinze noneho akandi kantu gashya katanze icyizere ni uko iyi nama yongeye kuba nyine abayobozi bari kumwe icyo ngicyo cyo atari ku buryo atari ukuvuga ngo ni ku buryo bw'ikoranabuhanga buriya iyo bagiye ku buryo bw'ikoranabuhanga n'abantu bahita bagata icyizere birakaza abantu batari no guhura kandi wenda tuvuge mu nteko haba hari umwanya munini rwose buriya muri village urabona ni hanini ariko iyo badahari ubona banze kukugira naho hari ukuntu uhita uvuga uti bana nta cyizere rwose ariko badakora n'inama bari kumwe abantu bakimara kubona amafoto bakabona ko byibuze bongeye gukora inama bari ahantu hamwe icyizere cyahise kizaraho gateye bana byanze bikunze uyu munsi biragenda neza kandi koko niko byagenze kuko urumva amasaha bayongereye ubu gutaha ni saa tatu kuba twageze mu rugo ni saa tatu ibikorwa byose gufunga ni saa mbiri yego hanyuma izindi ntara zose bahitse bemerewe kuza kudusura nta kibazo ubundi karibu n'abandi mwese muri mu zindi ntara zitakiri muri guma mu rugo ariko ibi ntabwo bivuze ngo tudohoke tureke kukwirinda irinda aho bikenewe ingendo zitari ngombwa rwose ntabwo ari ngombwa n'ubundi kuzikora ako kantu ariko ubundi umuntu watekereje ako kantu aho bavuga ukuntu bivugitse ingendo zitari ngombwa ibintu byo kuvuga ngo ariko ngo nkumbuye ngo hari ahantu ngo kuhinyuza ibyo byo kuhinyuza jyayo ufite ikintu byo kureba ntutinde uhita ugaruka kabisa ako kantu nsigaye numva ingendo zitari ngombwa twakoraga ingendo nyinshi zitari ngombwa twakoraga ingendo nyinshi zitari ngombwa ariko ubu twarasobanutse tumenya ko ingendo zitari ngombwa nyine ntabwo ziri ngombwa nabonye abantu umuntu wese arebaga ati tubari turacyakomeje gufunga ugasanga n'abantu batanga inzoga wenda udasanzwe njya no mu kabari tubari turacyafunze oke yes ngo niko gahunda zimeze dukomeze twubahirize amabwiriza yo kwirinda covid kandi turizera ko izi ngamba nyine zigenda ziba nziza kubera ko turi kugenda twubahiriza niko bigenda byoroshywa bitewe n'uko natwe turi kugenda tubyitwaramo so mukomeze mwitwararike agapfukamunwa ntibagiwe kukambara gukaraba intoki kenshi cyane kwirinda kwegerana n'ibindi byose nk'uko mubizi hanyuma reka dukomereze ku yindi nkuru iri kuvugwa uyu bamwita Teta Diana amaze amezi ane ari i Kigali yabuzagakora indirimbo na gashinge yego yamaze amezi ane yageze mu Rwanda mu mpera z'umwaka ushize na n'ubu akaba ariho akiri vuga ko yaje mu biruhuko ariko bimubera n'umwanya mwiza wo kongera gukora kurangiza ibikorwa bye bya muzika no kuyicuruza hanyuma uyu mukobwa ikintu gihari ni uko yashyize hanze album ye yatangiye gucuruzwa yego album ye nshyashya ubu yatangiye gucuruzwa rwose mu Rwanda yes ubundi yari imaze igihe iri gucuruzwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ariko ubu ngubu yatangiye no gucuruzwa hard copy
hano mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo ushobora kugenda ukayigura ya album iri kuboneka muri Le Prairie ikirezi. Hanyuma iki kintu album ya Teta Diana ikintu yanyeretse ni iki. Urabona aho ngaho kuri iyo foto muri kubona kuri screen hani muri library ni muri library ikirezi. Aho bagurishiriza ibitabo n'album n'ibindi bigiye bitandukanye. Uyu mukobwa urebye aho ngaho mu kabati ahari album z'abahanzi uri kubona ko iwanyu ya Teta Diana niyo izi imbere tugakurikiraho ndabona ari Cecile Kayirebwa munsi ya Kayirebwa hariho Jean Christophe Kayirebwa ntabwo ndi gusoma ntabwo izina ryayo riri ku rukuntu munsi ya Kayirebwa hari Urukumbuzi yego munsi y'Urukumbuzi ya Kayirebwa hari Jean Christophe Matata siwe niwe yes abari munsi ndi kubona ntari kubabona neza hanyuma urabona ni abahanzi byibuze batarenze bane niba turi kubona ibisigaye ni indirimbo za gakondo nyine n'ibitintwatwa ni okay hanyuma ni izo turi kubona z'abahanzi kandi buri munsi ntabwo nta mwaka washira umwaka nawo ni mwinshi nta mezi atandatu ashira tutumvisha umuhanzi runaka yamuritse album yego ko tutazibonamo hariya izo album zanyu muba mwamuritse muba mwazishyize abantu wenda baraza kutubwira ushobora gusanga natwe ubwacu tutafata tutashigukira cyangwa se tutashamadukira kujya kugura batubwira ari ukuzikira kuri social media no kuzicuruza kuri social media cyane ko iyi album yiwe yasohotse mu Kuboza cyangwa se mu kwezi kwa 12 2019 ni album yabanje gucururizwa nyine ku mbuga nkoranyambaga amafaranga arayabona arangije mu Rwanda noneho aravuga ati dushobora kuba tutabigura kuri hari n'abanyarwanda bakunda indirimbo ziwe ariko batari bubashe kujya kuzigura kuri za social platforms ati noneho ushobora kuzicuruza mu buryo bwo kuri CD ngo agashyira hariya ukagenda ukayishyura kuko ni 2020 ukayishyura muraza kutubwira impamvu ubona wowe ari iyihe kubera kuba abahanzi nyarwanda batagurisha album zabo ku buryo buri hard cyangwa se mu buryo bufatika atari social platform nuko tutazigura cyangwa nuko wenda hariya hari nimero muratwandikiraho ubutumwa bugufi cyangwa mutwandikire kuri WhatsApp mutubwire ariko njyewe reka nkubwire Jacobi ntabwo ibi usibye Teta kuko niwe tubonyemo hariya na Kayirebwa wenda Kayirebwa we no mu bihe byabanje ntago ari muri ije ntago twamara muri generation cyane abahanzi buri munsi buri gihe twumva bamuritse album sibyo gihe iyo ngiye ngo ntabwo yayishyize hariya ari kuyicuruza kuri internet nabyo ni ikibazo ubwabyo kuko ntabwo abafana bazi ko ari kuyicuruza kuri internet icyo ni icya mbere sibyo ikindi cya kabiri abafana afite biri kuborohera ku accessinga iyo platform wayishyizeho warabibamenyesheje se ko wayishyize kuri platform reka nguhe urugero urajya kumva wumva umuhanzi wenda tuvuge ubushize twari turi kuvuga nde wamuritse album y'igice Igor Mabano yamuritse album mu 2020 ariko indirimbo ziri kuri album zikaba zikiri gusohoka muri 2021 none se ubwo nimba yarashyize kuri iyo platform kuri izo social media platforms niyihe yashyize indirimbo ziyi niyihe album yashyize muraza kutubwira n'abandi bose sinawe wenyine n'abandi bose ariko abasubira inyuma bakibuka ko hari n'abashobora kuzigura bataguze kuri izo social platforms urabona hari nk'abantu bakuze ubushize nakubwiraga Danny Vumbi ubwo ya launchingaga album yiwe yashyize kuri social platforms ariko ayigarura no mu buryo bwa flash nubwo ntekereza ko yari ihenze ugereranyije n'iya Teta kuko yayigurishaga ugereranyije n'iya Teta iri ubundi buriya reka nkubwire Jacobi baraza kutubwira twagakwiye kuba turi kubona hariya naho hariho twa duflash twa Danny Vumbi ari kugurishamo yarwo wasanga yari ishyize ahandi natubwire hehe katatubwire nyine nawe tuhamenye
Nese turi abafana be sibyo turi abafana b'umuziki we nitwewe yakoreye iyi album kugira ngo kiyibone ariko waramwandikiraga by the way kugira ngo uyibone nuko umwandikira ukamwe ndashaka album agahita afata ariko nkubwire ejo nzareba neza uramwandikira ashobora kuba ari nk'ahantu yishyize ariko aho hantu niho nyeneye ko batubwira wende ubwasanga tarayamamaje cyane ariko ndumva abayabikoreye abafana Nimba wayabikoreye abafana nashyire hariya abwire n'abafana ati dore biri hariya ushoboye kugenda gure utabisha kumbwira ngo wayishyize ku mbuga nkoranyambaga cyangwa kuri internet ibyo ntabwo mbyemera cyane kuko yego turi gutera imbere sibyo turi gutera imbere ariko bitwaza internet bakatubeshya rimwe na rimwe kuko reka ngo we nkurugire sibyo basigaye bakora ama EP cyane reka ngo we nkurugire kubona EP y'uko kumva ko yabonavan yego ariko ego yego ariko izo ndirimbo niba rugwa zisorera imwe ari umunyamakuru twahuze tuganira mu minsi ishize ariko akora kuri radio arambwira ati njyewe nyine ni indirimbo nziza ariko zaziye igihe kimwe mburiyo nyine niyo ndeka yes icyo ni ikibazo no nawe narwo yarazipromotinze ngashyiremo imbaraga by'abantu bamenye ko zihari ari eshatu sibyo nangiye kukubwira tukiri kuri cy'ama album nangiye kukubwira ubushize neri ngabo nawe mwakushize ya launches album mu kwezi kwa karindwi numva ku itariki enye album yisingamo yego iyi album yarasohotse hakorwa n'igitaramo cyo kuyimurika kibera hariya aho Kina Music ikorera kwa Knowless mu gipangu barayimurika nayo ikintu cyantunguye muri iyi weekend nibwo namenye ko iri album ya Neri Ngabo kugeza n'ubu ngubu hariho indirimbo zigera kurenye cyangwa zishobora kuba zirenga enye zitarasohoka kandi twabwiwe ko bamuritse album none se ubwo nk'iyi album kumbwira ngo bayishyize ngo ku mbuga ngo kuri platform runaka niho uri wiyigure ubwo urajya kuri iyo platform usange album cyangwa ahubwo nuko babita ikintu ushobora kuvugaho hano nuko batubeshya ko bakora natwe twababeshya ko twabiguze icyo ni cyo kuvuga ngo iyo tuza kuba tubigura kuri izo social platforms twari kumubwira ati rero Neri Ngabo niba koko ari ibyo ngibyo kongye sinayiguze twari kuvuga ngo cyakora cyo waratubeshye waduhaye indirimbo nkeya ugereranyije n'izo wari wavuze ariko nawe aravuga toki ntabwo n'ubundi mubigura reka mbabeshye abantu njye nitirirwa album mfite album eshatu ariko izo album hariho indirimbo zidahari kuko nyine ntizirasohoka itarasohoka ntabwo tuba tuyibara yakoze igitaramo kimeze neza cyo kumurika album twe tukagendera muri icyo kigare akatubwira ko iya launching album natwe tukaza tukamwikiriza tukamubwira ati wakoze neza watwitse wamuritse album uracyari umuhanzi mushyashya ukiri kuza mu mezi angahe wisumurika album niko kamaro ko kujya muri rebo ariko wareba zisanzwe kera mu rugo najyaga mbona niba ari ku makoha najyaga banza babyita abavurime vurime ya mbere ya kabiri hakaba hariho lisite y'indirimbo iri kuri iyo zose dear friends wazisangagaho nyine uko zanditse uko zikurikiranye akaba ariko zipanze ariko wa mugani niba tujya kuri social media platforms tinujya ngaha kubera ko uzi yuko ntari bubyakisesinge icyo ni cyo kibazo njyewe yabishyize hanze ariko nta nubwo ndi bufate wa mwanya wo kujya kwireba kandi nawe arabizi ko nari bujye gucekinga yes uzi impamvu se reka nkubwiye si byo dufate nk'urugero akoze iyo album aravuze ngo ayishyize kuri Apple Music si byo ni urugero hari abo njya numva bamwe ngo iri kuri Apple ngo iri kuri Apple Music ngo iri kuri Spotify ngo iri kuki nkaye nkacicek kugira ngo iyo ziriya mbuga bavuga urikumva nkubwije ukuri ko nkubwije ukuri ko abantu bakurikira music hano mu Rwanda bakisesinga ziriya mboga kugira ngo bagureho indirimbo my friend nta nubwo bageze ku 10% y'abantu bakunda muzika hanyuma ikindi ziriya mboga kugira ngo ugure album wishyura mu madorari
sino kuziguraho gera kuzaploading kuzaploadingaho hari kintu ngewe mbere ntayinzi ariko kugira ngo uploadingeho indirimbo imwe yawe hari abantu batagira ama account abenshi nabwo baza kugusaba ari umuhanzi mwinshi ishize twari turi kuvugana ashaka kuzaploadingaho ariko undi muntu arambwiye atoke byakugora ariko ngewe ushobora kunyishyura nkaye gushyira kuri account yawe kuko mbere byajyaga biba kuri YouTube indirimbo kiragiye na muntu wari ufite account ya channel yiwe ni nk'ubu ngubu rero biragoye kugira ngo ugire channel cyangwa se kuri ziriya mbuga birirwa batubeshya bakatubeshya ko babishyizeho natwe twumva ko biriho ariko bitariho kandi bitariho kubera ko azi ko tutari bugiye ngo ducekinge tugure akatubeshya nyine gutyo natwe tugenda tubyemeza tukavuga ati eba ya muri album wakoze uranenze umva ni gaza tukavuga inkuru baduturiye gutyo ni benshi rwose uhereye kuri ba Bravani ba King James benshi bamuritse album yabo murabazi buri mwaka bamurika album ariko nta n'umwe ushobora gufata byibuze se bakoze se basi tujye tureka kuvuga ngo ntabwo tuzigura gusa wowe nimba uri umuhanzi gerageza abafana bawe ukorese uvuga uti wenda printinze nkoze CD jana yeah ndagiye nzishize muri ruhantu runaka wenda sibyo nzishize hariye uraje ugiye kuri social media zawe byibuze ufashe icyumweru icyumweru buri munsi wibutsa abakunzi bawe ko hariya hari CD washyize ubwo byibuze muri izo CD jana waburamo na 20 bagura ikintu ndi buvuge ko bidashoboka ko waziburamo nkurikije ku byo Teta yavuze kandi ntekereza ko atari we muntu ukunzwe cyane mu Rwanda ku buryo izagurwa cyane ari n'indirimbo tutazi ariko ibyo abajijwe kuri icyo ngicyo ko kuba atafite impungenge y'uko bashobora kutazigura aravuga ati njyewe icyo si ikibazo kuko nyine nabanje kubicururizayo hari izo nazanye zo gucururiza mu Rwanda zirashira numa n'izindi ubu ngubu noneho urumva wowe noneho zanashize ataranazishyira hariya muri Liberia tubwire ngo ziri hariya izo yari yizaniye gusa yego zarashize atumiza izindi abona kuzikirara muri Liberia icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko nawe Kanaka nawe Melody nawe Buravani nawe King James nawe Neringabo nawe Bulldog nawe Danny Vumbi mwese nimba ukoze album byibuze wivuga ngo wakoze gusabira aho ngaho byitwe ko wakoze album ariko mu by'ukuri wabeshya abantu wabeshya abafana bawe gerageza umuziki ni business uri gucuruza niba ushaka ibintu byawe bigurwa nuko uba wabwiye abantu ko hari aho uri kubicururiza twere gusa tuvuga abahanzi njye nkunda kumva ba blaminga mu Rwanda ntabwo bagura amalbum umuntu arakuyitirira akagenda hariya bakamuha amamiliyoni akirira warangiza ayakwiyitiriye gusa akagenda hariya abantu akabakuramo amafaranga wowe wagerageje ugashyira hariya ukavuga uti abafana banjye uyishyira hariya ngo uterere iyo ngiyo uvuga uti bazajya kubireba no shyira hariya ubundi nawe ushyire maka uvuga uti nimba mpostinga ku munsi kuri Instagram posti ikarebwa n'abantu 1000 ufashe icyumweru buri munsi upostinga akantu gatandukanye n'akandi wibutsa abafana bawe ko ufite album washyize hariya my friend wabura muri album 100 wabura na album zingahe bagura yatari mukomeze mutubwire ngo bagahitamo gusakuza ubutumwa bugufi bw'abantu batagiye kohereza ahubwo bo bagahitamo kuza kutubeshya ngo yasohoye album y'indirimbo 10 kandi mu by'ukuri izo ndirimbo 10 hariho 6 cyangwa 5 nimba mugira ngo turabeshya mujye kuri YouTube zabo bahanzi bose bamuritse amalbum murebe ko hari niyo mubona bavuga ko impamvu ati YouTube nago bahita bishyura ariko izo mbuga zindi bashobora kutwishyura niyo mpamvu twabanje kuzishyiraho kandi bazi ko tutari bujye kuzigura ngo twaza rero kuzigarura bakazishyira kandi bazi ko tutari bujye kuzigura umuntu yagurisha yaba ari kugurisha igihangano akakigwera ubuntu se kuri YouTube uri kugurisha utube MV zitunga cyangwa wajya kuri Wi-Fi arabanza akatuma wishyura
Jacobi reka baramwishura akakuzanira nayo ibintu uwo baba ntibabikunze batabikunze cyangwa se amaze kubona ko ari ngombwa ko niyo ndirimbo ijya hagati ubundi reka nkubwire nimba ari ibyo ngibyo kuvuga ngo ntabwo wahera abantu ikintu ubundi sibyo mbere yuko anayimurika bajye babanza bayamamaze wabonye wabonye mboso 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 wano ubusumo mboso nawe baravuga ngo ni umustari byata umustari wawo ni umustari wawo ariko natwe wenda turamuzi ho gakeye mboso yamuritse album yashyize hanze album iyi album mu ndirimbo zose ziyiriho natunguwe nuko nta nimwe narinzi mu ndirimbo za mboso nta nimwe ubu ufite amatsiko nyine yo kumenya wita ugira amatsiko yo kumenya za ndirimbo n'iki kiriho none ubuze ikintu cyabaye albumu bamaze hafi icyumweru bari kuyigurisha kuri izo platforms ubu ngubu bagiye gukora igitaramo cyo kuyilaunchinga kwinjira muri VVIP ni tike ya miliyoni eshanu ni miliyoni eshanu niyashaka haza abantu babiri niyashaka haza umuntu umwe ariko albumu icya mbere iri gucuruzwa najya kuyimurika wayihaye agaciro kangana icyo gihangano cyawe uri kugiha akahe gaciro kangana gute ariko apana kuza kutubwira ngo launchinze albumu muri izo albumu n'ubundi reka urashinga albumu uhereye mu gihe mu minsi yashize byabaga ari ugukora igitaramo ukarunshinga albumu nyine wabaga ukagenda hari ukaririmba indirimbo zose ntabwo twagiraga uburyo bwo kuyigura bundi rero sinzi umuntu wenda wazanye icyo gitekerezo cyo kuzajya ayigurisha ariko hariho n'izo twamenye njye nizera ko nyine mu buzi tugenda utera imbere buriya ibyo tuvuga nyine hari igihe wenda bizagiraho bikaba neza kuko by'ibyifuzo uba ufite ntabwo ari yo current situation cyangwa se ari kuba umeze ufite ibyifuzo kugira ngo ejo n'ejo bundi bizagereho uko nguko natwe rero twumva umuziki njye ukuntu mbyumva numva abahanzi niba noneho mureke kutubeshya natwe ngo tubishyure ko twababeshye ko twabirebye mu bucuruzi niba ari izo social platforms nibyo rwose ariko mugire na ba bandi tutari bwa accessing cyangwa se tutari bugere kuri izo social media platforms muzane CD ego tuzigure CD ziragoye ubu ngubu subwo hari abantu bakigira lecture wowe kuzane flash nari bwo wenda bazane flash ariko nziko na CD zose barazigira ubu ngubu usanga nwatse nyina ari aga flash nari bazazane flash baziza ngo tubone ukuntu erega reka nkwereke zitugera ikintu kibyica byose nuko dufata ibintu tugashaka ku nyine wari bwagera hano ba banning cyangwa bacuruza ba febe eh yes uje ubona abantu batwara amatelefone nge ahantu ntuwe ndahaca buri munsi nyine mbona ngo nge wa mike no karirimba ugasanga ni indirimbo mwana izinyarwanda kinye nashaka indirimbo ya Nel Ngabo zori iyo mbyesha akaba yumvise kuri radio ariko kubera ko bitakiri popular guhamagara ngo wake indirimbo bahite bayigwa ariko ukagenda ati nge nashaka indirimbo zori nzajya nyiyumvira mu rugo agashyira kuri barazitanga kuri telefone amafaranga bajya nibari ijana nibaranga ariko nayo ngayo haba yaje nyine kubera iki uwo mu DJ ntabwo nanze ko wenda akora ahubwo uzasanga abahanzi bari kuvuga ngo baducururiza ngo imiziki wacuruza ibihangano byawe mbere yuko abandi babicuruza ko hari abantu bakeneye kubyumva abantu bari gucururiza mu mpano ya wutahaye agaciro reka ngo urugero rutoya Jacobi umuntu wese utunze smartphone nimba utunze smartphone dukurikiye ndizera neza ko uzi programme yitwa Boom Play mirongo icyenda ku ijana abantu batuze smartphone nta kuntu utazi Boom Play iriya Boom Play icururizwaho indirimbo ariko kubera ko twebwe nyine twumva ko turi abahanzi b'abanyarwanda twaratwitse turakubita kubatarugutwika ariko ari kutasobanukira nicyo kibazo kibaho ntabwo ashobora kuza ngo akubwire ati nsobanurira neza cyangwa ngo umubwire uti umusa dore watwitse cyangwa ufite iproje nziza reka tuyicururize hano ikibazo cya mbere cyo mu bahanzi nyarwanda ahita yumva ko wowe ugiye kumwungukiraho cyangwa agiye kukugira umustari
kurusha ko wowe nawe hari icyo ugiye kumufasha iriya iriya channel twize kuvuga no atari boom twavugaga ko kugira ngo ugeho nyine twumva abahanzi nyarwanda turaje mu kanya ndayibuka ndayibuka ari muhanzi twari ko tubireba nashyizeho indirimbo turi kuvugana na mwese bisaba iki nyine kugira ngo igeho urambwira uti wapi bari aba bari kugira ngo bacuruze ariko abahanzi nyarwanda bagatahira ni ngoma kuri YouTube uzajya kuri YouTube ubone nk'indirimbo y'umuhanzi irimo logo ya ngoma bari abantu iriya ndirimbo baba bari kuyicuruza ariko bakabeshya umuhanzi bakamubwira ngo ni copyright ngo baguhaye ngo ni hit kandi bayicuruza amafaranga isende ziri kuri imbere bari abatipe ni abo muri Kenya ni abanyakenya bari abanyakenya barayifata ubundi bakakwandikira bahakubwira ukuntu bagiye gucunga copyright y'indirimbo yawe bahakubwira ati iyi ndirimbo tugiye kuyigucungira copyright kuri internet n'ibiki n'ibiki ahubwo wowe duhubwo uburenganzira bwo kuyicunga umuhanzi agahita abemerera icyo gihe ikintu bakora bo bahita bayimonetiza kuko kumonetiza indirimbo no kumonetiza channel kuri YouTube biratandukanye bo bahita kuko babaye uburenganzira bahita bayimonetiza bamara kuyimonetiza umuntu wese uzajya ureba ya ndirimbo amafaranga yose yinjiye kuri ya ndirimbo akajya ajya kuri akawunti yabo wowe ugatahira ko bagushyiriyemo logo ya ngoma wababonye nyine ngo twikomereza ntibamagare ntabwo ndibwakiye koza ahubwo ohereza ubutumwa bugufi yutubwire kuko tujye ku yindi bahindura umuvuno bahanzi muhindura umuvuno twere kuba gusa ngo ntabwo mu Rwanda bagura amalbumu ntabwo mu Rwanda bagurisha n'iki kandi birashoboka kuko hari n'ingero zifatika urwa mbere ni Teta Diana niba kubwira ngo CD zose yazanye zarashize hari ni kigaragaza ko n'izindi bazigura kandi ntabwo ari mu bahanzi bakuba ari guturendinga muri iyi minsi so muhindura imitekerereze muhindura imikorere ubundi ibyiza byose biri imbere reka twikomereze kuri iyi nkuru ari no tugiye gusorezaho ubundi tugahita dusoma ubutumwa bwanyu ni inkuru yo hakurya mu baturanyi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu nibwo umuhanzi aka 47 akaba n'umuvandimwe wa Dr. Jose Chameleone yitabye Imana na Palaso na Wizo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani nabwo hakurikiraho Mose Radio nawe yitabye Imana hanyuma mu mpera z'icyumweru nibwo habaye uyu muryango wa Chameleone wa Mayanja wasabiye aba bahanzi wasabiye bo bakoreye misa yo kubasabira banabibuka muri makeye habaye misa yo gusabira nyine aba bavandimwe nk'uko abivuga hanyuma Jose Chameleone nyuma yagize ati ndashimira buri wese witabiriye misa yo gusabira abavandimwe bacu ni inshingano zacu ndashimira urusengero rwa Saint Matthew Mulumba korari bogtange n'itangazamakuru ku rukundo batugaragarije no kwifatanya natwe mu masengesho mukomeze muruhukire mu mahoro bavandimwe Emmanuel Mayanja aka 47 na Mose Seki Kibogo Mose Radio Yes, nyuma yo gusabira nyuma ya misa yo gusabira ibi byamamare baganiriye n'itangazamakuru ntago tujya cyane muri press conference bagiranye gusa tukagira tubamenyesha nyine ko haba habayeho umuhango wo kwibuka aba bahanzi na cyane ko buriya radio ni umwe mu bahanzi mvuze ko muri East Africa yari abafite ntabwo naba mbeshye AKF 7 nawe yari abirimo neza murabizi ariko baza kwitaba Imana kandi turizera ko Nyagasani yabatuje aheza bakwiye hanyuma ubutumwa bugufi hari umuntu ati tukamerera atoki tuishime Foster Kayonza Nyamirama ayaya kabisa mwa twite pe munagira akarana no mwa yeah thank you so much ati
ndi fere kura ndabakurikiye gatano kuri gatano asante sana timwaramutse ni Janet from Musanze mutubwiye kubya Miss Rwanda thanks nice job Miss Rwanda abazatora bazatora kuwa gatandatu ebo bari muri camp bari kugenda nyine bakora bagaragaza noze ndeba ni ku munsi w'ejo cyane ejo bundi nabonaga muri camp buri wese nyine niho noneho bageze bagaragariza impano ufite Yes, kwa gatandatu nibwo ariko noneho ubu right now imodoka izahabwa Miss Rwanda ndi hano rugo bayishyize mu mujyi muri rongo ikaba iri ku murikirwa abanyamujyi bayireba ukuntu yimeze nyine ati moningerege ibintu byose bibera online ni izo nzira zabaye iza bugufi no morning erege ibintu byose bibera online ni izo nzira zabaye iza bugufi dushobora gucururizwaho kandi bikabonwa na benshi asansana ibyo turabyemera ariko se nibyo koko baba bazishyizeho nimba wumva ziba zitaranasohoka indirimbo zimwe ubwo baba bashyizeho album koko ati hehe mumeze mute tumeze fresh ni niyori ndi ku muyumbo njyewe mbona gushyira indirimbo muri album ndatekereza ariko yashakaga kwandika itarasohoka atari byo ati Ivan and Jacobin ndabasuje mwambaye neza thank you sana cyane iruramira mu karere ka Kayonza ndabakunda natutura gukora n'ubwo bari hari turabasuje ati Ivan na Jacobin muraho neza turahangaha nyine bakurikiye niturije Tiago sa byanshimishije ku ngendo bafunguye mubwiraho mukorera nzabasure ni Etienne Etienne musanze mugikari turaza kukurangira butumwa bugufi tujye kuri WhatsApp Etienne turaza kumurangira turaza kurangira mu gikari aho dukorera ubundi uzadusure rwose ati mwiriwe neza ni Godanse nge numva aho umuhanzi agurisha bomuze ari amahitamo ye kandi ababona ariho yongukira yes ni amahitamo ye twavuze ko ari amahitamo yabo na album abariye ahubwo ikibazo nibyo koko abayashyize album cyangwa abayashyize indirimbo zitari zituzuje album kuko nimba twumva ko yasohoye album nyuma ukumva ngo indirimbo yasohotse yari iri kuri album ubwo ni ikibazo atekereza ubutumwa ari ubwo yes ubutumwa bwa rugo mwakoze cyane mwese mwadukurikiye mwakoze mwese cyane twabanye muri showbiz trend y'uyu munsi nakagaruka naho ku munsi w'ejo ku wa gatatu dushimire abantu bose badufashije Jeff kuri technique ndetse na Pasi namwe mwese twabanye reka tuzahure ku munsi w'ejo ariko ntabwo nabura kubibutsa ko uyu munsi saa kumi n'imwe hari gushyira saa kumi n'imwe nimuze kujya kure haraza gushya hamwe na The Play iki ni ku munsi wo kuwa gatanu hari special ku munsi wo kuwa gatanu ni special Yes, I'm going to go to the house. Ciao.